Muri iyi si hari impfu ziteye agahinda, ariko hari izabaye zirenga ubwenge bwa muntu. Ese wari uzi ko muri Afurika hari umuperezida wakaswe amatwi n'intoki barimo kumufata amashusho? Uyu munsi tugiye gutembera ibihugu byose bya Afurika, twikoze ku nkengero zayo, dushake akantu ku kandi, maze biduhe kurebera hamwe abayobozi 8 ba Afurika bishwe nabi mu buryo buteye ubwoba. Uraza kubona uwo umurambo we wajugunywe mu ngunguru ya acide kugira ngo hatazagira n'igufwa rye rimenyekana. Hari uwishwe n'inshuti ye magara basangiraga buri munsi, ndetse n'uwashinyaguriwe mu muhanda. Umurambo we utambikwa mu cyumba gikonjesha inyama kugira ngo buri wese aze amurebe. Hari n'uwishwe arashwe n'abasirikare by'agashinyaguro mu gihe yari ari mu birori bya karasisi ka gisirikare imbere y'amakamera, isi yose ibireba. Ibyo ugiye kumva uyu munsi ntabwo ari imigani, ni amateka y'ubugome, ubugambanyi n'inzira y'umusaraba bamwe mu bakuru b'ibihugu banyuzemwo. Njye bategure kino cyegeranyo nakibagezaho, nitwa Ndayambaje Jean Claude. Mbere yuko turebera hamwe aya mateka ateye ubwoba, kanda subscribe kugira ngo tujye twibanira buri gihe, ukande like niba ukunda ibiganiro byungura ubumenyi. Sangiza iyi nkuru kugira ngo dusangire amateka, kandi wandike muri komenti ikintu cyakubabaje muri iyi video. Niba ufite umutima utihangana, banza utuze, kuko aya mateka agiye kugutwara mu bihe biteye ubwoba. Ku mwanya wa 8 haraza Mohamed Bodifu. Mohamed Bodifu akaba perezida wa Algeria, yishwe kwa 29 Kamena 1992 mu mujyi wa Naba, mu gihe yari ari kugeza ijambo ku baturage mu ruhame. Ubwo yari ari kuvuga ku bijyanye n'ejo hazaza ha Algeria, yari ari kuri televiziyo imbona nkubone. Umusirikare mu bashinzwe kumurinda witwa Bomarafi yaturutse inyuma y'intebe atunguranye, maze amurasa amasasu mu mutwe no mu bitugu akoresha imbunda yo mu bwoko bwa submarine gun imbere y'imbaga y'abantu. Ubu bwicanyi bwakurikiwe n'akavuyo kenshi, kuko Bodifu yari yarahamagajwe kuva mu buhungiro aze kurokora igihugu cyari kiri mu bibazo bya politike. Itangazamakuru ryerekanye urupfu rwe live, bituma abaturage bagwa mu kantu kuko bamubonagamo icyizere cy'amahoro. Bomarafi nyuma yavuze ko yabikoze ku giti cye bitewe n'idini, ariko benshi bemeza ko ari umugambi w'abasirikare bakomeye batashakaga impinduka zo mu perezida wari umaze guhirikwa. Urupfu rwe rwinjije Algeria mu ntambara y'abene igihugu ikaze cyane yiswe The Black Decade, yahitanye abasaga 200,000. Ibyo bituma aza kuri uyu mwanya. Ku mwanya wa 7 haraza Idriss Déby Itno. Perezida Idriss Déby wa Chad, umunyagitugu w'umurwanyi, yishwe ku 20 Mata 2021 nyuma yo gukomerekera ku rugamba rwari ruhuje ingabo ze n'inyeshyamba. Déby yari asanzwe azwiho kujya ku rugamba guhangana n'abanzi be. Niyicaye mu biro ategekesha telefone gusa, ahubwo yajyaga imbere y'abasirikare be. Nyuma yo gutorwa kuri manda ya 6, yagiye mu majyaruguru guhangana n'inyeshyamba zavaga muri Libya zishaka kumukuraho. Yakomerekeye mu mirwano bikabije, maze apfira mu nzira bamujyana kuvurwa. Leta yahise itangaza ko apfuye nyuma y'umunsi umwe atsinze amatora. Bitungura amahanga n'abanyacadi basanzwe bazi ko ari indashyikirwa mu ntambara. Umwana we Mahamat Idriss Déby yahise afata ubutegetsi binyuze mu kanama ka gisirikare, asenya itegeko nshinga mu gihe cy'inzibacyuho. Urupfu rwa Déby rwasize icyuho mu mutekano mu karere ka Sahel, kuko yari umufatanyabikorwa ukomeye w'Ubufaransa mu kurwanya iterabwoba. Ku mwanya wa 6 haza Anwar Sadat. Anwar Sadat, perezida wa Misiri, yishwe ku wa 6 Ukwakira 1981 mu gihe cy'ibirori bya karasisi ka gisirikare kaberaga i Cairo. Ubwo ibirori byari biri kuba, muri ako kanya hahise hagera imodoka za gisirikare zinyura imbere ye. Imwe yahagaze itunguranye, maze itsinda ry'abasirikare 4 bateragura grenade. Sadat yahagaze ashaka kureba ibibaye, bibwira ko ari amashyi y'icyubahiro, ariko yahise araswa amasasu menshi mu gatuza no mu mutwe. Abagabye igitero bari abarwanyi b'idini rya Isilamu batumvaga uburyo Sadat yasinye amasezerano y'amahoro n'igihugu cya Isirayeli
urupfu rwabereye imbere y'isi yose kuri televiziyo ruteza ubwoba bukomeye mu bayobozi bari bicaye muri ako karasisi. Nubwo yagejejwe mu bitaro byihuse, abaganga ntibashoboye kurokora ubuzima bwe bitewe n'ibikomere bikabije. Sadat yishwe azira gushaka amahoro mu burasirazuba bwo hagati, bituma asimburwa na Hosni Mubarak wayoboye imyaka 30. Ibi ni ibintu byabaye bituma abaturage bahungabana. Ku mwanya wa gatanu haraza Laurent Désiré Kabila. Laurent Désiré Kabila wari perezida wa Kongo yishwe kwa 16 Mutarama 2001 arashwe n'umwe mu barinzi be. Kabila ubwo yaraswaga yari ari mu biro bye byitwa Paris de Marebre, ubwo umusirikare we muto witwa Rachid Mizere yamwegeraga nk'ushaka kumubwira ibanga, yahise amurasa amasasu 3. Rachid yahise agerageza guhunga, ariko nyuma aza gufatwa ahita araswa n'abandi barinzi ba Kabila, nawe ahita apfa. Gufata icyemezo cyo kwica Kabila byaturutse ku makimbirane yari afitanye n'abafatanyabikorwa ba Kabila, ariko Rachid nawe yari ashyigikiwe n'inyeshyamba zitashakaga Kabila. Nubwo bamwe bavuga ko Kabila yahise apfa, leta yagerageje guhisha amakuru ijya kumuvuriza muri Zimbabwe, ariko nyuma iza gutangaza ko yapfuye. Urupfu rwe rwateje imvururu nyinshi muri Afurika no muri Kongo, ruteza impinduka zikomeye muri politiki ya Kongo. Umwana we Joseph Kabila yahise afata ubutegetsi bw'igihugu, maze abaturage basigara baraguye mu kantu k'ibintu byabaye. Ku mwanya wa kane turasanga Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi wari umaze imyaka 42 ayobora Libya, yishwe kwa 20 Ukwakira 2011 nyuma yaho yagabweho igitero, maze abashaka kumwica bamutera ibisasu byo mu bwoko bwa NATO. Yagerageje guhungira mu miyoboro y'amazi y'imvura, ariko inyeshyamba za NTC zimukuramwo zimufata miri. Mu gihe yari akiri muzima, Gaddafi yakorewe agashinyaguro mu muhanda, bamukubita ibiti, bamujombagura imisumari n'ibyuma. Mu gihe bamwe mu nyeshyamba bamufataga amashusho ari gutaka basaba imbabazi. Amashusho yagaragaje inyeshyamba zimucunaguza kandi zimupfura umusatsi mbere yo kumurasa amasasu mu mutwe no mu nda. Umurambo we wajyanywe imisirata ushyirwa mu cyumba gikonjesha inyama muri supermarket kugira ngo abaturage baze bamurebe banamufotore. Nyuma y'iminsi 4 umurambo we washyizwe ahantu hatazwi mu butayu bwa Libya kugira ngo hatagira ujya kumwibuka. Urupfu rwe rwasize Libya mu kaduruvanyo, amakimbirane y'amoko n'umutekano muke utararangira kugeza ubu. Ku mwanya wa gatatu turasanga Samuel Kanyoni Doe. Samuel Doe wari perezida wa Liberia, yishwe mu buryo buteye agahinda kuwa 9 Nzeri 1990 nyuma yo gufatirwa mu mujyi wa Monrovia n'inyeshyamba za Press Jackson ubwo yari agiye gusura ibiro bya Echomoga. Yaguye mu kigo cy'inyeshyamba, zamurashe mu maguru maze zimufata miri zimujyana mu kigo cyazo. Amashusho yafashwe icyo gihe yerekanye Doe yambaye ubusa barimo kumusogota ibyuma, mu gihe Press Jackson yari yicaye anywa inzoga amutegeka kuvuga. Bamukasa amatwi yombi, bamuca intoki n'amano, mu gihe yari ameze nk'umusazi abasaba imbabazi no kumurekura. Nyuma y'amasaha menshi y'iyicarubozo, Doe yishwe bamunize. Umurambo we bagendaga bawuzunguza mu mihanda ya Monrovia bamwambitse ubusa. Urupfu rwe rwabaye imbarutso y'intambara ikomeye y'abene gihugu, yaherekejwe n'ubwicanyi ndengakamere n'inzara muri Liberia. Ubu bwicanyi bwanditse amateka mabi y'ukuntu umukuru w'igihugu ashobora gutotezwa imbere y'amaso y'isi yose. Ku mwanya wa kabiri turasanga Thomas Sankara. Thomas Sankara rurangiranwa mu kurwanya ubukoloni muri Burkina Faso, yishwe kuwa 15 Ukwakira 1987 mu mugambi wateguwe n'inshuti y'amagara Blaise Compaoré. Sankara yari ari mu nama mu nzu yitwa Conseil de l'Entente, ubwo itsinda ry'abasirikare bari bitwaje intwaro ziremereye ryamugotaga. Ubwo yumvaga amasasu hanze, Sankara yabwiye abayobozi bari kumwe ati nimundeke ninjye bashaka. Akimara kuvuga iryo jambo yasohotse mu cyumba cy'inama amanitse amaboko, ariko abasirikare bahise bamurasa amasasu menshi mu gatuza. Ubu bwicanyi bwakozwe n'agatsiko k'abasirikare 12 bizerwaga na Compaoré, bashinyaguriye umurambo we bikabije
mbere yo kumushyira mu cyobo kitazwi. Compaoré yahise afata ubutegetsi avuga ko Sankara yashakaga kumwica, bituma igihugu gisubira mu mikoranire n'Ubufaransa cyari cyarateye ishote. Urupfu rwe rwashenguye imitima y'urubyiruko rwinshi rwa Afurika rwamubonagamo icyizere cy'ejo hazaza no kwigira. Nyuma y'imyaka 34 urukiko rwa gisirikare Ouagadougou rwahamije Compaoré n'abambari be icyaha cy'ubugambanyi no kwica Sankara. Ku mwanya wa mbere turasanga Patrice Emery Lumumba. Patrice Lumumba, minisitiri w'intebe wa mbere wa Kongo, yishwe azira gushaka kwiganzura abakoloni n'amahanga bashakaga gusahura amabuye y'agaciro nyuma yo guhirikwa ku butegetsi na Mobutu Sese Seko abifashijwemo n'Ububiligi. Lumumba yafatiwe i Kinshasa yiruka agana Istanbul. Yarakubiswe bikabije mu maso y'itangazamakuru, bamwuriza indege bamujyana mu ntara ya Katanga aho yarindwaga n'abanzi be bakomeye barimo Moise Tsombe. Agezeyo yakorewe iyicarubozo ndengakamere mu kigo cya gisirikare. Abasirikare b'Ababiligi bamurindaga umunota ku wundi. Ku mugoroba wo kuwa 17 Mutarama 1961 yajyanywe mu ishyamba riri kure maze araswa n'itsinda ry'abasirikare bayobowe n'Ababiligi. Nk'aho bidahagije, umurambo we wajugunywe mu ngunguru ya acide kugira ngo ushongeremwo. Umusirikare w'Umubirigi witwa Gerard Sowete niwe wagaragaje ko hasigaye gusa amenyo n'igufwa ry'urutoki byajyanywe nk'urwibutso mu Bubiligi. Iki gikorwa cyasize Kongo mu rujijo rwa politiki n'intambara z'urudaca zamaze imyaka myinshi